Dushimye Imana yabanye natwe mu minsi itambutse, ikaba yaraturinze, tukaba tugarutse kugira ngo dusangire hamwe ijambo ry'Imana kuri iyi channel yacu ya Izere TV, ndetse twazanye n'umushyitsi mwene data guturuka mu ntara y'Uburasirazuba. Ubwo rero mbere y'uko tumuha ikaze, ngewe uri kumwe namwe ni Reverend Daniel Manishimwe, dusanzwe tuganira, ariko reka twakire na mwene data abibwire, ndetse aratubwira n'intego y'ijambo atuzaniye kugira ngo turusheho gufashirizwa hamwe. Ni karibu, mwene data. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza kuba munyakiriye muri studio. Ndanezerewe cyane kubw'uyu mwanya mumpaye. Nitwa Muyango Emmanuel, nturutse iburasirazuba mu karere ka Ngoma, mu murenge wa Kibungo, mu kagari ka Gatonde. Amina. Ntuye mu mudugudu wa Nyagatovu. Imana ibahe umugisha. Amen. Mfite rero ijambo rivuga ngo haburaho gato Imana yagutabara. Iryo jambo nabazaniye. Haburaho gato cyane Imana ishobora kugutabara. Wihebye uzi ko bitari bushoboke, Imana ikahita igutabara. Niryo jambo mfite. Imana ibahe umugisha. Amina. Reka rero dusenge Imana, maze twumve ijambo ry'Imana Imana yatuzaniye kugira ngo twumve neza haburaho gatoya ukuntu Imana yagutabara. Imana Data wa twese, Imana ikomeye kandi Imana igira neza, tugarutse imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo utwiteho kandi uturengere. Turagusabye kugira ngo udushyigikire muri uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe, n'abandi bose bategeye amatwi iri jambo ubahe kuryumva neza kugira ngo urusheho kubakika mu mitima yabo. Tugire neza, udushyigikire kandi utwiteho, utangirane natwe uze gusozanya natwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubisanye kwizera mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Arakoze mwene data, Imana imuhe umugisha. Tugiye gusoma ijambo riri muri Luka ibice 10, hanyuma turahera ku murongo wa 30, turasoza n'umurongo wa 35. Reka tumwemerere ahere ku bice 30 ageze kuri 35. Imana imuhe umugisha. Urakoze cyane. Luka igice cya 10 ku murongo wa 30, usome. Yesu aramusubiza ati: "Hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, baramwambura, baramukubita, barigendera, bamusiga ashigajeho gato, asigaje hato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira, arigendera. N'umurewi ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira, arigendera. Ariko Umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo na vino, amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenariyo 2, aziha nyir'icumbi, ati: 'Umurwaze, kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse.' Noneho utekereza ute? Muri abo batatu ninde wabaye umugenzi w'uwo waguye mu bambuzi?" Imana yacu tugire neza. Arakoze, Imana imuhe umugisha. Dusomye ijambo rikomeye, ni ijambo tukuzaniye aya masaha, ni ijambo rije guhumuriza umutima wawe, ni ijambo rije kukumenyesha ko niba wari wihebye, ni ijambo rikumenyesha ko Imana yawe ihari. Burya ahantu uri hose Imana irahari. Ahantu hose, waba uri mu murima, waba uri mu kazi, waba uri muri biro, ahantu hose waba uri, Imana irahari. Rero niryo jambo nkuzaniye kugira ngo nguhumurize wowe uri kunyumva, wowe unteze amatwi. Ndashaka kukubwira ko Imana irakuzi cyane kurusha uko wize. Rero habura gatoya cyane Imana ishobora kugutabara. Habura umwanya mutoya byagucikiyeho, Imana ishobora kugutabara. Reka mvuge gato kuri aya magambo. Yesu ni umukozi w'umuhanga. Yesu aratabara kandi atabara nta muntu atumyeho. Iyo agiye gutabara nta muntu abwira. Ndetse no mu muryango nta muntu amenyesha. Iyo agiye gutabara, atabara, kandi ubutabazi bwe, iyo ije gutabara uhita ubona ko itakererewe. Ni Imana itabara, ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza, abantu bose bagatangara. Mu by'ukuri uyu muntu yari ari mu nzira yigendera, nta n'icyo byari binamutwaye, nta n'ikibazo yari afite. Wenda yari avuye guhaha, wenda yari avuye gushaka icyo kurya. Murabizi ko ubuzima bw'iki gihe bugoye, ari ugushakisha. Ariko mu gihe ari mu nzira agenda, ahura n'ibisambo, ahura n'abambuzi, ngo baramukubita, bamugirira nabi. Ni ukuri, ngo baramukubise, bamusigasigajeho gatoya agapfa. N'ubundi bamusize babona yapfuye. Haleluya! Amina. Bamusize babona yapfuye, babona iherezo rye ryarangiye. Imana ishimwe cyane. Amena. Ariko ngo haza kunyuraho Umurewi. Buriya mu buzima bwawe, Imana itakubayeho, Imana itagukomeyeho, banza wikunde, wigirire impuhwe, banza wumve ko Imana ikuzi kuruta abantu bakuzi. Imana izi ukuntu uzatabarwa, ifite umuntu izaguhuza nawe utanakekaga. Ngo hanyuzeho Umurewi, amubonye arakikira, Arigendera. arigendera. Hanyuraho n'umutambyi, ngo nawe arakikira, Nawe arigendera. arigendera. Kuko atari igihe cyo Ndashaka gutabarwa. kukubwira rero ko Imana ikiriza mu kwiheba, Imana igitabara mu bihe bikomeye. Nshuti yanjye uri kunyumva, nshuti yanjye uneze amatwi, haburaho gatoya Imana yagutabara. Ngo hanyuraho ngo Umusamariyakazi, ngo amubonye amugirira impuhwe. Amina, amina. Haleluya! Amen. Haleluya! Amina. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Muri ayo masaha agatsi kari gutera, yumvaga birangiye, yumvaga bimucikiye, Byarangiye. yumvaga n'ubundi nta muntu uzamugirira impuhwe. Uwo yari azi uzamugirira impuhwe Yarigendeye. Yarigendeye. Uwo yari azi ko ari bumutabare agira ibiki? Arigendera. Arigendera. Ariko Imana ifite umuntu yaguteguriye, nubwo ubona utaratabarwa, ariko haburaho gatoya Imana yagutabara. Amina. Haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Ni ukuri. Haburaho gatoya inzozi zawe zava mu ndoto, Imana igasohora inzozi zawe. Kuba abantu babona ko wapfuye ntabwo ari ryo herezo. Oya. Kuba abantu babona ko bidashoboka ntabwo ari ryo herezo. Haburaho gatoya Imana yagutabara. Amen, amen. Mu by'ukuri uriya muntu yari yarangije. Byari byarangiye. Yari yarangiye pe, byarangiye, haburagaho gato ngo apfe. Ariko ndashaka kukubwiraho gatoya. Nta n'ibyiringiro yari agifite. Byari byarangiye, ariko ngo haza kunyuraho Umusamariyakazi, ngo amubonye ngo amugirire impuhwe. Ndimo ndakubwira Imana, ndakubwira Yesu. Burya abantu bose bakunyuzeho, hari n'abavuze ko ntacyo uzimarira, no mu kazi barimo baratekereza kukwirukana, ariko Imana izaguhagararaho. Mu bikorwa byawe baratekereza kuguhombya ngo birangire, Imana yo mu ijuru izaguhagararaho. Amina. Wowe uneze amatwi, wahoraho gatoya Imana yiteguye kugutabara, Imana yiteguye kuguheba. Haleluya! Amina, amina, Ngo amina. hanyuraho ngo Umusamariya, ngo amubonye ngo amugirire impuhwe, ngo aramufata. Niba yaranukaga, niba yari afite ibintu bimeze nabi, Yaviriranye. niba yari yaviriranye, ibisambo byari byamugiriye nabi, mu izina rya Yesu, wowe unteze amatwi, Imana igukureho ibyo bikugendaho. Amen. Imana igukureho ibyo bisambo, Imana igukureho ibyo bikwirukaho, Imana isenyure ibyo bintu bikwirukaho. Kandi Imana yohereje Umusamariya, abantu bagiye kubona watabawe, abagiye kubona byagenze neza. Ngo amwomoza amavuta ya elayo. Yari amavuta y'igiciro. Yego, kandi koko urebye yari amavuta y'igiciro. Yari amavuta y'ab'isi batabona. Imana yari imufiteho umugambi. Amina. Kuba byari byaramugendeye kuriya ntibisobanura ko Imana itari mu mutabare. Oya. Haburaho gato Imana yagutabara, haburaho gato Imana yagusiga amavuta, haburaho gato. Ni ukuvuga ngo wowe uri kunyumva, icyubahiro cy'Uwiteka kiza kikugote, Imana igusige amavuta yerayo. Mu gitondo cya kare nubyukira mu kazi, abantu batangire kukubonaho amavuta y'Imana. Amen. Abantu batangire kubona ibyiringiro. Abantu batangire kubona ko bishoboka, abantu batangire icyubahiro cy'Uwiteka kikugote, abantu batangire. Kuko nibakubona gusa batangire kubona amavuta y'Imana, batangire kubona icyubahiro cy'Imana, batangire kubona ubutabazi bw'Imana. Haburaho gatoya, Imana igiye kugutabara. Amen. Reka nguhanurire mu izina rya Yesu. Amen. Aho ukorera mu kazi, haburaho gatoya Imana yagutabara. Aho uri aho ngaho wicaye muri biro, aho uhagaze, haburaho gatoya Imana yagutabara. Haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Iyo ndwara yawe, haburaho mu gatoya. bucuruzi bwawe ubona bigiye kurangira, Haburaho gatoya. Imana yatabara. Imana yagutabara muri ibyo bihombo. Imana yakongera ikaguha igishoro. Amina. Haburaho gato ukongera ukagera kuri rwa rwego wari wagezeho. Mu izina rya Yesu, Uwiteka aguhire. Amen. Imbaraga z'Imana zikubeho. Haburaho gatoya, ayo marira yose warize, haburaho gatoya Imana igutabara. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Mwene data Daniel. Karame, karame. Haburaho gatoya Imana yagutabara. Haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Ndakubwira Imana itabara Amin. batarinze gutumaho imiryango, batarinze gutumaho bene wanyu. Haburaho gatoya, bari bakomeye bari baciyeho. Were kwiringira abakomeye, Imana rurema niyo ikomeye. Were kwiringira abo wiringira, Imana rurema niyo ikomeye. Abo wagiye wiringira bagiye baguhemukira, abo wagiye wiringira bagiye bakuvana muri gahunda yawe, ariko Imana yo mu ijuru, Imana itari Bayari, Amina. Imana itari Amina. Dagoni, iraje. Haburaho gatoya iragutabaye. Yego, nuko. Imana iragutabaye. Ndimo ndumva hari abantu Imana igiye gutabara. Hari abantu Imana igiye kugirira neza. Wowe uneze amatwi, wikangwa ngo biracitse, wikangwa n'ibyo wabonye. Hagarara kigabo. Mose ntabwo ari we witumye, ahubwo n'Imana yamutumye. Ntabwo ari uko bizagenda uko babitekereje, ntabwo ari uko bizagenda uko babipanze. Abagiye bagucikira, bene wanyu baragukikiye, mu mudugudu baragukikiye, ariko Imana yohereje Umusamariyakazi. Amen, amen. Haleluya! Imana yohereje Umusamariyakazi. Rero ndagira ngo nkukumbuze, ndashaka kukubwira, haburaho gatoya Imana ije kugutabara. Reka dusenge Imana, dusenge Imana igutabare, yohereza abamarayika bakomeye, yohereza ingabo nyinshi. Ibyari bizi ko byatuma utagera ku ntego yawe, ya Imana ifungura inzira. Uwo bita ngo Pawulo na Sila, ngo igihe bari mu nzu y'imbohe, ngo bageze mu nzu y'imbohe, kandi ngo ntabwo babafungiye aho abandi bafungirwa, ngo babajyanye mu cyumba hirya mo imbere, hanyuma inzugi zose barabana barafunga. Ngo ariko bageze muri gereza, ngo baravuga ngo ibi turimo ntabwo byatuma twiyumanganya. Oya, nta guceceka. Ibi turimo ntabwo byatuma duceceka. Ngo barangije ngo bararirimba, ngo baririmbye inzugi zirakinguka, Amina. iminyururu ibavaho, imiryango irakinguka, n'izindi mbohe zibyungukiramo, ziravuga ngo abandi ntabwo basohoka, ngo natwe dusigare muri gereza. Haburaho gatoya Imana yagutabara, haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Reka dusenge Imana. Tugiye Wowe uneze gusenga. amatwi. Tugiye gusenga. Hari abantu baguye mu gico cy'abambuzi, mu gico cy'ubukene. Barabakubise. Hari abaguye mu gico cy'inzara. Barakubise. Hari abaguye mu gico cy'uburwayi. Abo ngabo hari Umusamariya ugiye kuza. Uwo Babasiga. Musamariya. Ngo babasize. Hasigayeho gato, ntabwo wenda haburaga isaha, ni iminota gusa. Imana nigutabara ntabwo izagutabara kubera igihe kinini umaze. Haburaho gatoya, kandi niza kugutabara uzabona ko itakererewe. Amin. Ntabwo Imana yacu igikerera. Ngo haburaho gato. Haburaho gatoya Imana Ni ukuri. iragutabara. Amina. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Yego. Dusengere iri jambo. Haburaho gatoya Imana yagutabara, haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Reka twongere dusenge Imana. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Haleluya, haleluya. Mana ifite imbaraga n'ubutware, dusengeye buri muntu wese uri kutwumva. Haburaho gatoya Imana yagutabara. Amin. Haburaho gatoya Imana yakugirira neza. Duhagaritse imigambi yose ya Mu Satani. izina rya Yesu. Umwuka wose, ibikugendaho n'ibikwirukaho, turabihagaritse mu izina Mu izina rya Yesu. rya Yesu. Icyubahiro cy'Uwiteka kikugote, amavuta y'Imana kubeho kuri uyu mugoroba, ugubwe neza mu izina rya Yesu. Amen, amen. Murakoze cyane, mwene data. Tuzongera, Imana nibishaka tuzongera tubonane, tuvuge ineza y'Imana, kandi noneho. Wari ukwiriye kugira abuha nimero yawe, kuko uturuka mu burasirazuba ni intera ndende, ariko hari abatamenya uburyo baguhamagara, uburyo bagushaka. Hari abagukenera rero, wabahereza nimero yawe kugira ngo bajye barakuvugisha. Yesu abaha umugisha. Abantu bazajya bampamagara, nomero yanjye ni 078 078 5 5 44 44 24 24 69. 69. Imana ibaha umugisha. Murakoze cyane. Amen.